Icya mbere ni iki? Banza ukore. Kandi subscribe wabiki hari amafaranga mwatse, kandi ndabakunda murabizi. Alo, Ngwiki? Ndi kukubwira. Turavugana n'umwagenti wa MTN witwa Siborurema Eric, nawe ngize ikibazo kuri nomero yanyu. Amafaranga nari mbayoberejeho nk'abantu muri MTN bayabloke, barambwira ngo nimbanze mbahamagare mbibamenyesha mutaza kuba mwaba mufite ayanyu bakayablokana n'ayanyu. Nimba mbahamagaye. Amafaranga angahe? Nayisizeho 45. Eh, kari menshi we. Aho ntunyijije? Mm? Aho ntugiye kunyiza? Wowe nimba ndayo wari ufite wongera nabwiye kuri MTN bakayambagarikira nta kibazo. Eh. Reka nze nyakoherereza se? Ndi kukubwira ati nimba ndayo yari yongera nabwira kuri MTN bakayamborokera bakazayansubiza uko nari nyayohereje batangaza. Ariko se kuri umusore mwiza, kuki ugiye kuba imbwa wana? Wagiye urya ibyawe we? Kuba imbwa? Ubaye imbwa, ugiye urya utwawe, utwo wakoreye, ntukabe umwese. Mama baza bavuga ngo Mabere ya nyoko zibaho. Mabya ya umugabo aba imbwa ariko imbwa ntizi mabya ya umugabo. so zibaho. Ujye urya ibyo wakoreye. Urakaziba urwo rutuba rwawe rumeze nk'intama. Gashinuka kandi imboro ya Karya agashino ka nyoko gashikura umushumi ku mushino wa nyoko wambara nk'ikaruvati ugiye gukingura. Gacaye kanye ku meza ya sobukwe. Uragatura nyoko k'umuderi w'amata. Uragacurikuriga urwobo. Uragatembanwa n'umuvu w'amabyerekezwe na korali y'insazi. Na Angelique. Ngo? Uravugana na Angelique ku murongo wacu wa MTN. Yego. Uravugana nande ku murongo wacu? Ndetse mumamagaye mutanze. Uvuze? Mumamagaye mutanze. None nimba twabwirwa n'iki nimero ari wibaruyeho cyangwa se nimba atari iyawe? Mubifate uko mubishaka ibyo ni ibibareba. Uvuze? Mubifate uko mubishaka ibyo ni ibibareba, ndetse muhamagara umuntu mutazi. Reba uwibaruyeho ubwo niwe njyewe. Ndetse telefone si iyanjye ari ubwo tuyisangiye. Umva mbanze nkubwire, wivuga nabi kuko ushobora gusanga Oya, ntimukajye mumuzana ibyo atari bintu. atari wibaruyeho. Telefone ni iyanjye, ni njyewe uyifite, ni iyanjye ubwo ni njye ibaruyeho. Ahubwo washakaga iki? Ni isezerano tuvugana cyangwa ntabwo wibaruyeho? Ni njyewe, ni iyanjye. None ko numva turi gufunga umutwe. Ntawe ufunga se si uwanjye. Uvuga amagambo adafite 12, kuvuga izina ryawe Cyawe n'ibintu nsakuriza cyangwa nkukupe nubwo umpamagaje aha wagisenzura. Uvuze? Eh? Halo? Yego, ndi kukumva. Niko wakigoryiwe, kuki numva ufite urutwe rufunze? Cumita nyoko gaswere. Cumita kumucuritse. Toka gahambe gace nyoko.